Ari Soudy tugusanze hanga kuri stade ya Kigali ku mihanda ya Kigali ku mihanda regional uri umukunzi wa Rayon Sports abantu batari babiza umuntu utari ubiza ubwo yabafite ikibazo ngo abantu benshi banzi bazi ko ndi umufana wa Rayon Sports ukomeye cyane hanyuma wabibonye gute ambiance hano kuri stade ndabizi nta gihe kinini uramara mu Rwanda aho garukiye ambiance y'abafana nabonaga mukanya uri kubaza coach ngo ambiance wabibonye gute ukurikije ko ndari bizi kureba no kuma video ndi buze gushyira kuri Instagram yanjye nagiye mu bafana turabyina tukajya dukubita amashyi n'ibintu bwa mbere biye bimbayeho kuko akenshi nazirambyino nari amashyi byinshi byaje ntakimfa kuza kuri stade ariko nabimenona bigiyemo mbijyamo neza mbere numva uburyo biba biryoshye nakangura umureyo wese ahari hose kuzajya yitabira match za Rayon Sports ukareba uburyo buba buri kuri stade birarenze nishimye cyane birenze urugero ubu ujyanye iki hanze ujyanye iyi maze umureyo murebaze president ni wanyi yari ino jezi oh ya nabatijwe ni president wa yinyambitse n'abafana bambatije mu mazi magari so ubu noneho ntago bikiri ubu noneho umureyo hasi no hejuru okay arakoze cyane komeza ujya ku mihanda thank you so much kandi courage namwe cyane mu kazi muri mu cyane yes.